BNN TV Show, tubanje kubasuhuza, amahoro y'Imana nabe kuri mwebwe. Urakoze rero wowe utarakora subscribe, nagira ngo umfashe ukore subscribe kuri iyi channel yacu. Uyu munsi rero tubafitiye amakuru, ayo makuru wagira uti ni ayahe, ni ay'iki? Muri iyi minsi hari amakuru ari gucicikana, bamwe barayavuga ko abandi bakayavuga uko, ariko twagira ngo ikaze, ubanze uhabwe ikaze kuri BNN TV Show. Muri iyi minsi hari ikibazo kiri kuvugwa ku Rwanda na Congo. Mu by'ukuri twagira ngo tubabwire ku bigendanye n'iraswa ry'indege ya Congo. Ese byagenze bite? Iyo ndege yarasiweho, yarashwe nande? Kubera iki yarashwe? Ibyo byose ni ibibazo wakwibaza. Reka kubyibaza rero uhaberewe na BNN TV Show. BNN, niba utarakora subscribe, kora subscribe tubashe gukomeza tukugezeho ibindi bice by'ibi biganiro cyangwa se by'inkuru ugenda wumva hirya no hino, wenda unazumva uko zitari. Biravugwa rero ko indege ya Congo iherutse kuraswa. Iryo raswa ry'indege ya Congo ntabwo ari ibinyoma, si ibihimbano, ni koko byabayeho. Inshuro ya mbere indege ya Congo yavuye muri Congo iza ku butaka bw'u Rwanda, nta burenganzira yabiherewe, iyo ndege ntacyo yabaye. Ubwa kabiri iragaruka, hagaruka indi ndege iparika ku kibuga cy'indege cy'u Rwanda Rubavu, yamara umwanya muto isubira muri Congo. Ibyo rero ntacyo u Rwanda rwigeze rubikoraho, ntacyo rwigeze rutangaza ko rubangamiwe n'ibyo, nubwo byagaragaraga ko ari ubushotoranyi ku ruhande rwa Congo. Ku nshuro ya gatatu rero indege ya Congo yaraje irenga ikirere, irenga n'ubutaka bwa Congo, igaruka mu Rwanda itabiherewe uburenganzira. Niko rero guhabwa agasopo, iraswa igice kimwe ariko kitagize icyo cyitwaye, aricyo bita warning mu Cyongereza. Ubu rero tuhabebereye nka BNN TV Show, komeza ukore subscribe tubashe kukugezaho ibikurikiye. Iyo ndege ikimara kuraswa yasubiye inyuma, ntiyaguye, ariko isubira inyuma igenda ishya igice cy'inyuma gitoya, ku buryo yageze i Goma igaparika ku kibuga cy'indege cya Goma, ikaba ariho inazimirizwa, igice cyayo cyari cyabashije kwangirika. Hagumye kugaragara rero cyangwa se kumvikana umwuka utari mwiza ku mpande zombi, ariko uruhare runini ubushotoranyi bukaba bufitwe na Congo. Nshuti rero mukunzi ukurikira BNN, wakwibaza uti ese ibi bintu biraherera he? Nkorera subscribe mbashe gukomeza nkugezeho n'ibindi bikurikira, kuko ntabwo amakuru nyashaka ngo nyibwire cyangwa se agire icyo amarira jyenyine, mba mpakubereye nk'umukunzi wa BNN TV Show. Kora subscribe ubashe gukurikira ese iyo ndege byagenze bite, ese umwuka w'u Rwanda ni uwuhe, ese uwa Congo wo ni uwuhe? Urakoze, kora subscribe dukomeze.